Haleluya. Turi abantu bakumbuye gutara. Ndabona mukiri bake abantu bakumbuye gutara. Rwose murabona ko Masaka twe dukumbuye igitaramo nk'iki ngiki. Ni igitaramo gikomeye kirimo amakorali y'indobanure. Bishoboka ko komite yiciye hamwe kubanza kuyarobanura ikakura mu yandi. Ni amakorali akomeye dufite muri iki gihugu. Twagira umugisha nk'Imasaka ko yatugendereye. Haleluya. Ariko abantu turacyafite ubukonje sinzi ukuntu byagenze. Iki gihande tugiye kuvanga isabato nziza. Bino bibiri bivuye ku munsi w'umunezero. Mwajye mbaho ku munsi w'umunezero isabato nziza. Twagiye 1 2 3 oya izo ngufu ni nkeya murajya mubabwira n'ingufu nyinshi. Twagiye 1 2 3 isabato nziza. Umunsi w'umunezero. Isabato nziza. Aha rero tugiye gutarama. Umugambi w'iki gitaramo no gushima Imana. Buri muntu wese uri hano afite amashimwe y'aho Imana, afite byinshi yabwira Imana. Turi abantu banzi. Nabona ko nari umushyitsi Masaka. Nitwa Sindayigaya Gerard. Hari n'abampamagara Sankara. Nkaba ndi umwizera w'itorero rya Muhima. Tugiye gutarama. Begatanizi mu ndirimbo eshanu nziza. Andi makuru arakoresha igitaramo akavunika agatanga ubutunzi akagasinzira ariko igitabo kikarajya bataririmbye. Bibaho nimwe mwadutumye mujye kuturimbira eshanu kandi za eshanu nyine nziza zihagarariye izindi. Tuvuye i Masaka ndahita nerekeza Kacyiru, imodoka yanjye ntabwo ihagarara. Duhamagare kurara abakurikiye si mu ndirimbo zingahe amakuru yose ari hano kubera ukuntu akomeye yose arangana. Korali abakurikiye se mu ndirimbo eshanu.
Mira,
amafaranga kurobanura ku butoni itorero ry'Imana dukanguke torero ry'Imana torero ry'Imana dukeneye gusubira muri za nzira zo mu minsi ya mbere zaranzwe n'urukundo ubuntu no gushyira hamwe ndetse n'ubugwaneza ariko itorero ryano urukundo rwarakonje rwashyize imbere amafaranga kurobanura ku butoni itorero ry'Imana dukanguke abantu b'Imana bahindutse banyamwigendaho abagani batumvira bababyaye urumva yuko ari bo bategetse nyamara n'ababyeyi bo muri bibi babaye inyamaswa ntibagikunda none se niba mu rugo ari uko biri itorero bizacunga iki mu by'ukuri umuryango mwiza ni wo maboko itorero ryiza ariko kuri ubu n'abashakanye benshi we ntibagikundana zirarazishyana kumvikanye we umujinya mwinshi n'intonganya bwacyane bakiyumanganya ngaboro mu rusengero torero ry'Imana torero ry'Imana dukeneye gusubira muri za nzira zo mu minsi ya mbere zaranzwe n'urukundo ubuntu no gushyira hamwe ndetse n'ubugwaneza ariko itorero ryano urukundo rwarakonje rwashyize imbere amafaranga kurobanura ku butoni itorero ry'Imana dukanguke torero ry'Imana torero ry'Imana dukeneye gusubira muri za nzira zo mu minsi ya mbere zaranzwe n'urukundo ubuntu no gushyira hamwe ndetse n'ubugwaneza ariko itorero ryano urukundo rwarakonje rwashyize imbere amafaranga kurobanura ku butoni itorero ry'Imana dukanguke ibyadufite bivuganiza ukunda mu bakera bari bamwe bagenda kimwe bahuje imitima baruruke bazagira ndetse banezerewe nta kurobanura ku butoni ariko itorero ry'uyu munsi ni wowe uri bunute ngo mu by'ukuri umuryango mwiza ni wo maboko itorero ryiza ariko kuri ubu n'abashakanye benshi we ntibagikundana zirarazishyana kumvikanye we umujinya mwinshi n'intonganya bwacyane bakiyumanganya ngaboro mu rusengero torero ry'Imana torero ry'Imana dukeneye gusubira muri za nzira zo mu minsi ya mbere zaranzwe n'urukundo ubuntu no gushyira hamwe ndetse n'ubugwaneza ariko itorero ryano urukundo rwarakonje rwashyize imbere amafaranga kurobanura ku butoni itorero ry'Imana dukanguke Sasa
nzagiteka shyiramo amajwi makeya muri returu ilipofika Golgotha, vita ilipamba moto, adui wa watu alisimama kwa nguvu zake zote, kuelekeza silaha kwake Mesia mkuu. Alipokuwa kupitia yeye, dunia ikaokolewa milele. Mesia akaumizwa na dhambi za watu, ila wewe ukumuokoa ukatulia, na kuyafumba macho akaumba kama kulivyopanga tokea zamani kwa kuteswa kwake ukaokoka Mungu. Wanadamu niki, akaujali kiasi
Why
kigomba kugira ngo kigukura kikajya n'ahantu kikugeza, sibyo? Yego, ambassadors. Umireho yawe, ukature besha
Yeah.
Please.
iby'umukiza wabambwe ngo barokoke intwari z'ukuri iteka ryose barindewe ubwami bw'Imana ingoma yubawe mu isi no mu ijuru.
Now